ubwo twarahunze turagenda tugera Kongo tugeze Kongo turakomeza tujya mu mashyamba ariko tugasha niyo mpamvu nababwiye ngo hahirwe umuntu ufite mu mitima ye inzira z'igisiyoni ngo natwe dushindwe bose barapfuye narabahambye Irembo ryera TV reka tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye abari mu Rwanda abari mu mahanga mwese tubifuriza ibihe byiza kandi tubifuriza kugira neza ku Imana rero ndagira ngo murabona ko imbere yacu turi kumwe n'umubyeyi shoti bakunze Irembo ryera TV ndetse mukaba mudukurikira tugira gutya tukabazanira abantu bafite ubuhamya abantu bafite amateka akomeye rero ndagira ngo tubifurize ibihe byiza tunabibutsa gukomeza mugakora subscribe twarabashimiye cyane kuko twabonye ko muhagararanye natwe muri uyu murimo dukora ni umurimo abantu bese bari gukunda bakanawushima kuko uri gukora ivuga butumwa mu rwego ruri mpuzamahanga n'abari muri Amerika y'Amajyepfo Amajyaruguru bose tuba turi kumwe kandi bigaragara ko ari inshuti zacu rero reka tubifurize ibihe byiza turi kumwe n'umubyeyi hano reka atangira twibwira hanyuma tuze kumusengera ze gukomeza haleluya amen nitwa Mukamusoni Antoinette ndi umumama mfite imbyaro 10 ariko hariho abana batatu ndakijijwe rwose nkunda Imana kubera kuko yangiriye neza mfite n'umutware bane ibindi do Imana iduhana umugisha reka tugusengerera kugira ngo ukomeze n'ubundi uduhe ubuhamya urumva ko ufite amateka akomeye kandi Imana ishimwe yego Mana turagushimiye kugira neza kwawe kwishi tugushimiye imbaraga zitagira akagero tugushimiye ukuntu zikurinda uyu mwanya agiye kuguhamya avuga imirimo yawe avuga aho wamukuye avuge naho uri kumwerekeza umugambi wawe ni munini ku buzima bwewe turasabye kugira ngo wururu kubane natwe maze imbaraga zawe zikora imirimo ikomeye muri twe mu izina rya Yesu amen amen karibu nkuko nabibabwiye nitwa Mukamusoni Antoinette ariko numvaga mu buhamya twaganira nabanza kugira ngo dusome ijambo ry'Imana ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Zaburi ibice 84 duhere ku murongo wa 5 haravuga ngo hahirwa abafite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka gihindura ahantu h'amasoko imvura y'umuhindo icyambika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese uwo muri bo aboneka mu maso y'Imana y'isiyoni amen iri jambo riramfasha cyane kumva ngo hahirwa umuntu ufite mu mutima we inzira z'igisiyoni ntago batubwiye ngo hahirwa umuntu ufite anko we ukize hahirwa umuntu ufite tante we ubiburayi batubwiye ngo hahirwa umuntu ufite mu mitima ye inzira z'igisiyoni iryo jambo ryaranyubatse cyane kubera yuko numvise yuko nubwo waba ufite aba imiryango ikize nubwo wabikize ufite imiryango ikomeye ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo hahirwa umuntu ufite mu mutima we inzira z'igisiyoni ngo abo ngabo kandi ngo iyo bageze ngo mu gikombe cyitwa baka ngo bagihindura ngo ahantu h'amasoko ngo abo ngabo iyo bageze muri icyo gikombe ndashaka kuvuga gato ku gikombe cyitwa baka iki gikombe cyitwa baka abayisiraheli bakinyuzemo Abayisraeli bari banyuze muri iki gikombe ngo iyo bakinyuragamo bagi Siyoni ngo baragendaga ngo bakazamuka uwo musozi wa Siyoni ngo baririmba ngo indirimbo z'amazamuka. Amena.
ngo ariko igihe kimwe ngo bazamutse ngo noneho barimo baririmba izo ndirimbo ngo bageze hakurya ku musozi wa Siyoni ngo noneho ngo ubwo bagendaga bagwiza imbaraga ngo buzuye amashimwe abanzi babo bakababara bikabababaza ngo noneho ngo igihe ngo baratekereza abanzi babo baratekereza baravuga batese kubera iki bari abantu nubwo bimeze gutyo nubwo babwirirwa nubwo abana babo batiga nubwo ari abakene kubera iki bari abantu bagenda bakazamuka uriya musozi mukumanuka bakamanuka bashima ngo noneho baricara babitekerezaho baravuga bati reka noneho muri kiriya gikombe tugira ikintu tugipangira igikombe cyitwa baka ngo noneho ngo bamaze kwicara baratekereza baravuga bati reka abayisiraheli batinya bazira intumbi ikindi bazira ibi ababembe ngo baragenda baraterana ngo bafata amababembe babashyira muri zanzira ngo noneho abayisiraheli ngo bagiye baragenda bagiye Siyoni bageze muri cya gikombe ngo noneho ngo bahita babona intumbi ubwo babo barahumanye umuyisiraheli ku ntumbi cyari ikintu kizira bagasubirayo baragenda basubiyeyo baratangira bagire abanyantege nke baratangira bajya mu byaha abakobwa babo batwara ibinyendaro abagenda ubusambanyi buragwira ubujura buragwira noneho barangije ngo ariko ngo Uwiteka Imana yabo ngo abatumaho ngo arababwira ngo umva nimwiyeze uyu munsi nimwiyeze ejo nzabonana namwe noneho baba Isiraheli bariyeza bitegura ku munsi wejo yuko bazagenda kubonana n'Uwiteka ngo noneho gitungurana bagiye kubona babona agacu amena babona agacu ngo noneho ngo bagiye kubona bumva imvura nyinshi iraguye ngo iragenda ngo kuri cya gikombe ngo imanukana ngo umuvu mwinshi cyane za ntumbi baba bembe ngo irabakusha umukana bose baragenda abayisiraheli baragenda banyura muri cya gikombe bazamuka umusozi wa Siyoni ngo bo ngabo kandi ngo ngo mu mitima yabo ngo bagenda bagwiza imbaraga ngo kandi bahimbaza Imana y'i Siyoni. Amena. Nagira ngo kuri iryo jambo nange impamvu numvise nashaka kuvuga rino jambo nuko nange igikombe cyitwa baka nakinyuzemo. Igikombe cyitwa baka ni igikombe ngo gicuze umwijima wa wundi ngo w'icyuna. Niko ngo mu Kinyarwanda kindi bavuga ngo ni umwijima ucuze icyuna umwijima ukabije ni igikombe cy'ibigeragezo ni igikombe ugeramo ubukode ukumereye nabi ukabona uri wenyine ni igikombe ugerayo wabuze minerivare y'abana ukabona uri wenyine ni igikombe ugerayo uri umupfakazi utagira n'umuntu wisiga ukisanga ukabona isi yose yakura yakubanye ntoya icyo gikombe rero nange nakinyuzemo bene data nababwiye ngo ndi umumama w'abana icumi w'imbyaro icumi ariko hakaba hariho batatu abo batatu rero nibo bahera ubwo ni ukuvuga ngo abana barindwi bose barapfuye narabahambye bapfuye mu gihe cy'intambara ubwo twarahunze turagenda tugera Kongo tugeze Kongo turakomeza tujya mu mashyamba ariko tugasha niyo mpamvu nababwiye ngo hahirwe umuntu ufite mu mitima ye inzira z'i Siyoni ngo natwe dushishikarira gushaka Imana kubera yuko ahantu urugendo twari turimo rwari urugendo rukomeye cyane urugendo rutogoye rurimo inzara rurimo kwicwa n'inyota rurimo kwicwa n'imvura rurimo urugendo runini cyane rurimo kwanga bene igihugu baratwanga bene igihugu nta kintu kiza twifurizaga kuko aho wageraga hose wajyaga ubona bafashe ibibando bagafata inkoni nimugende mutuvire mu gihugu nimugende nuko uko niko twagiye twarakomeje turagenda bene data twagize urugendo runini cyane ariko turimo dushaka Imana noneho Imana iratubwira ngo bana banjye ndabakunda iduha purani y'urugendo rwacu iratubwira ngo nimugende nimugera ahangaha kuri uyu musozi muzaharara inshuro imwe nimubukeye bwaho muzakomeza urugendo ku wundi musozi muharara inshuro imwe ku wundi musozi muzageraho bwa gatatu muzaharare iminsi itatu muzaba murimo mushaka icyo kurya kuko bizaba byabashiranye aho ngaho nimuhagera muzarara iminsi itatu nimuhagera muzasenge mbabwire icyo gukora
ati kandi ikigeretse kuri icyo mwihangane muzahura n'ikigeragezo cy'abana ariko muzihangane nzaba ndi kumwe namwe Imana yatubwira ngo ikigeragezo cy'abana twumvaga ntago twagisobanukirwaga kumva ngo ikigeragezo cy'abana ukacyumva ari Imana ikikubwiye ntumenye ari ikiye ubwo twaragiye ku munsi wa mbere ku musozi tugezeho ubwo rwari urugendo ugenda umunsi wose utibwira ngo kwari kugenda ukumva wagendaga umunsi wose utagiraho wicara nta n'uwakwemerera yuko mwicara iruhande rw'inzu ye noneho twinjira ishyamba turagenda tugeze mu ishyamba hagati nibwo rero twatangiye kubona bya bindi Imana yatubwiye aho ngaho twaraye bwa mbere mu gitondo twarabyutse tugiye kugenda ubwo niho umwana wanjye wa mbere yapfuye Nabyutse ngiye guheka umwana ndebye sanga ni intumbi nta kindi kisha abana banje nta muntu wabishe nta nuwabakubise nubwo twagenda dukubitwa inzira yose bibatira by'imipanga nta muntu wigeza ankorera ku mwana nta muntu wamugiriye nabi abana banje bishwe n'inzara nuko ubwo wa mbere barapfuye noneho ntafite naho kumuhamba njya nibuka iyo nzira icyo niyo mpamvu numvise yuko twaganira ku gikombe cyitwa baka iyo mpeka umwana kuva mu gitondo saa 12 nabonyeho kumuhamba saa 12 hari imvura nyinshi cyane hari imvura nyinshi ngo imvura y'umuhindo ngo icyambike umugisha nubwo twagendaga dukubitwa ariko haguye imvura bituma tudakubitwa abandi badukubitaga bajya kugama nicyo nababwira ngo imvura y'umugisha cyambikaga umugisha imvura y'umuhindo cyambikaga umugisha turagenda ubwo umwana twabonyeho kumuhamba saa moya z'ijoro kumuhamba nta suka ntaki mbese ni nko gusesa ubutaka gusa ariko ndashima Imana yuko namuhambye ubwo bwarakeye turakomeza turongera turaraho nga ku wundi musozi kundi wa gatatu aho twagombaga kumara iminsi itatu tuhageze umva twahasanze ibintu byo kurya byinshi cyane dushaka ibyo noneho turavuga tuti reka tuguma aho ngaho ntago yabaye iminsi itatu ahubwo yabaye iminsi ine ariko ku munsi wa kane umva nta muntu muri twebwe wasinziye ahubwo twaraye dushikagurika tubona baje kutwica nuko ariko mu gitondo Imana yuko byari tugirira neza ubwo twarakomeje turagenda tugera ku musozi Imana ari yatubwiye ati ku musozi wundi wa kane muzageraho muzahantegerereze arasigaye nzababwira icyo gukora twageze kuri uwo musozi twarahicaye cyane ni umusozi na hantu bita mu batembo ibutembo niho twari tugize kandi ubwo ngubwo twagenda tuzunguruka uzunguruka na hantu wagenda gutazi niyo werekera aho ubonye inzira ugakomeza iyo nzira nuko nuko nguko urugendo rwacu twarukoze noneho ubwo rero ngiye kubabwira ukuntu noneho wabana bagize ubwo narabyukaga nkasanga umwana yapfuye nabyuka nkasanga umwana yapfuye nabyuka nkasanga umwana yapfuye abana banjye bose uko ari barindwi bose narabahambye nubwo ntabahambye nkuko abandi bahamba ngucukura icyo wenda cyametero ari kuko nacukuye uko twacukuye kose twarabahambye ubwo ngubwo rero byaje kugera igihe noneho n'umutware nawe amera nabi nawe ararwara nkamubwira dusubire mu Rwanda ati reka data ntibinyoroheye dusubire mu Rwanda niko twagendaga duhura n'akaga katurenze duhura n'intambara ziturenze duhura n'imijugujugu iturenze kuko ndibuka yuko umwana wapfuye bwa nyuma icyo gihe bwo nari mfite inda noneho ndagenda ngeze ahantu noneho barambwira bati wowe genda uje hariya barambaza mu giswahire ngo uri umukongomani cyangwa uri umunyarwanda ndababwira ngo ndi umunyarwanda ngo jya hariya nuko noneho ubwo ngubwo nari niteguye gupfa kuko twagendaga dusimbuka intumbi nanjye nari niteguye gupfa bene data mu Rwanda hagiye habayeho jenoside ariko jenoside burya ndagira ngo mbabwire umuntu yapfaga mbere yuko bamwica
yapfaga mbere bajyaga kumwica yarangije gupfa byarangiye kuko nanjye amaze kumbwira nari mfite inda y'amezi umunani bamaze kumbwira bati jya hari atukwereke nuko nkubitiyeho n'intumbi nabonye noneho ndavuga nti ibyanjye birarangiye nkumva rwose ndimo ndakomeza abandi bakira aho ngaho ndimo ndabakomeza numva yuko nta kindi numva yuko nyine ari ugupfa nibyo ariko Imana yaje gutabara Imana ingirira neza mbyara neza rwose ntago babaye bakinyica habonetse ubutabazi noneho mbyara neza umwana ndamwibyaza mbyara umwana w'umukobwa ni nawe waje gupfa bwa nyuma nawe kubwa icyo kibazo cy'inzara ubwo rero inzara ni mbi inzara yaratwishe uzi yuko inzara ikwica umugabo ntabe yatekereza yuko abafite umugore kubera inzara gahunda zose zigahagarara mugasigara mubanye gutyo uko nguko rero niko twabayeho muri ubwo buzima mu twarahatinze tuza kugaruka mu 2021 ariko hagataho ngaho nkiri nyimaze kuva hiryo mu mashyamba naraje negera hino aho ngaho niho nasenze imana irambira ngo ngiye kuguha umukobwa umwana w'umukobwa nguzamwite Faraja ubwo rero uwo mwana w'umukobwa niwe fura yanjye umeze nkaho ari uwa karindwi niwe mfura yanjye nitwa Faraja Miriam imana yaramumpaye numva shimye imana ariko navubabwiye ngo mu gikombe cyitwa baka ariko uzi kugira mu gikombe cyitwa baka wari ufite abana batandatu wajya kureba ugasanga nta n'umwe ufite icyo ni igikombe cyitwa baka kuko ngo ni igikombe gicuza umwijima kandi kiba kigari cyane kiba kigari urakireba ukabona ntikirimo kuvuvunyuka ukakireba ukabona ntikirimo kurangira ubwo ngubwo nanjye nararebaga nkabona naba nicaye iruhande rw'abandi babyeyi bafite abana nakwibuka ko nari mfite abana batandatu ubwo nkumva birandiye nkumva ubwonko buragiye nuko ubwo nubwo buzima nabayeho ndi aho ngaho muri ayo mashyamba ariko noneho Imana imaze kunshumbusha nagize ikintu cyo kuvuga ngo umwana wanjye nkumva umwana wanjye atamvira iruhande nkumva umwana wanjye bigeze aho Imana irambwira ngo suri ya mwana kumukunda nanjye nkaba mukunda zabuwande ubwo byahise bimvamo arahantu arakanura simbutse aho ngaho ariko maze kubyara abana batandatu ntago nababwiye maze kubyara batandatu nyiri iwacu i Rwanda maze kubyara abana batandatu naravuze ngumva rero wa mana umpaye abana b'abahungu n'abakobwa ubu nta kubyara nta kongera kubyara Imana mpaye amahirwe ya kabiri nagiye muri onapo ngiye muri onapo biranga kubera ko bavuga ngo bati nubundi urwaye imitsi n'ubumuga bugiye kujya mu bundi ubu iyo nza kuba nagiye muri onapo mbandirangana iki ndashima imana rero yuko yahabaye ikampa andi mahirwe imana yampaye andi mahirwe njye ntabwo nari uwo kugirirwa ayo mahirwe kubera yuko numvaga muri njyewe mfite imyanzi itameze navuga ngo reka nta kubyara abana benshi reka ariko igihe cyaje kugera imana ingirira neza irongera ingarukaho ndongera mbyara abana ubu mfite umwana umwe w'umukobwa n'abahungu babiri imana yangiriye neza hagati aho ngaho ndashima imana ndashima imana kuko imana yaranteturuye ubumba nishuko narishwe n'agahinda narahezweze mu bwihebe sinzi yuko nari kuzongera kugira ubwonko buzima bwo kongera gutekereza ku mana kuko numvaga nabonaga niyaricaraga nkumva nkatekereza Tabita nkamutekerezaho navuga ngo ese ko Tabita hari imirimo yakoze ubu wa mana we ngaho mbwira nkica nkaburana n'Imana nkayibwira ngo mbwira niba narigeze mpfundikira inkono umushyitsaje kugira ngo nkorere ibintu bisharira nk'ibi ngibi narangiza nkatekereza Naomi nkavuga ngo njyewe na Naomi tumeze kimwe ngiye gusubira iwacu mu gihugu cy'iwacu abari bazi ko nuzuye bagiye kuzabona nkere ngenda narashizeho mpetse amaboko hari mugabo duhunguka wajyaga yagira muri zira ndirimbo zo gukangurira abantu umwe n'ubwiyunge hari simbizi yajyaga avuga ngo
ngwibintu wajyanye wabishyize he ngwibintu najyanye nabisizeyo abana wajyanye wabashyizehe abana najyanye bashizeho narayumvaga nkarira umunsi wose nkirwa ndira kubera yuko nange numvaga yuko arimo kugenda akome ajomba nk'intuza ajomba mu nkovu anjomba ikintu mu nkovu ariko ndashima imana iyo nitegereje abana wanjye ndavuga nti wa mana we urakabyara abahungu n'abakobwa ndavuga ngo wa mana we wangiriye neza wankuye muri kirya gikombe cyitwa baka ubwo nabonaga kingose ubu ngubu turaho turabana abana nkabona nibyo ngibyo nubwo ubuzima ubu wabona nyine abari ubuzima tuba mu nzu y'ubukode ariko nubwo kuyishyura ari ikibazo ubwo hagatangwa muri uko gupfusha ubona umugabo bisa naho byamukozeho kuko iyo muvuze akantu gatoya ahita kubwira ngo ibyo nabonye birahagije wigira ibindi bintu ugira ariko kubw'ibyo ngibyo ndashima Imana igitwishyurira inzu Imana ikatugaburira Imana ikampa minerivare z'abana Imana ikatwambika mwaona iby'ibura umbonye meze gutya ntago wavuga yuko ubwo buzima nabwigize bubona ndi umuntu wo mu bisubizo ariko Imana yangiriye neza Imana yangiriye neza igiduha ndi mahirwe ya kabiri batubona bakatwitiranya Imana yo mwijuru ishimwe Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro numvaga igice cy'ubuhamya bwanjye cyabaye kigarukiye ahangaha tukazakomeza ikindi gihe mwakire neza ijambo ry'Imana Mana nkuru kandi Imana igira neza nukurura umugabo w'intwari urakwiye kandi urahambaye ushoboye byose n'iryo zina ryawe Mana ishobora byose tugushimiye kandi yatwari turimo kandi tukuragije n'akari imbere ukomeze kubana natwe ukomeze kutugirira neza ukomeze kuduteza intambwe ijambo ryawe twumvise umwuka wera yururuke Mana ikomeye cyane risobanure buri umwe wese kugira ngo rigire aho dukura kandi naho ridushyira urakoze ko wumvise ngaho komeza kubana natwe utugirire neza abakozi bawe ubambika imbaraga amavuta abe kuri bo igitinyiro cyawe kibagote kandi uhagarane nabo bashyigikire ni mu izina rya Yesu Kristo urakoze